jewe nakubeshe ndagukunda Sirine ndagukunda cyane izo niyuzana nanje ngira ejo ninza ndakurya kinyuma hakuna Mungu. Aujourd'hui aussi c'est un jour. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ça. Iby'urukundo n'ubukene birahura cyane. Aho kubona abantu bakundanye nta mafaranga bafite ukabona barishimye. Ago abantu b'abakene nibo bambere bishima. Aboro nibo bambere bishima. Je nage muri Amerika jana n'abarundi nibo baracatwega. Teragiye. Jewe muri Amerika ndazigene hazimvye. Muvango buzima buraziye. Borazimvye muri Amerika nyabo. Muri Amerika urazimvye je rero shitseyo ncaza kwisumira ngira mu magazine gusuma ivyo nzoye uri umukuru w'igihugu oya nari umushikiranganje w'intwaro hagati ndavyibutse hanyuma ndasuma ndazana bimwe nditekera ibindi naguze ibihiye ndabishira muri frigo babahungu utanka twagendana baja mu restaurant imisi 3 bari baheje kuyatema ya mahera yose bagiye vya kijambere ngo bagiye kurya neza era ngo none kuko amarira duheranye ngo tugira gute ngo rega dufashe ndabatwenga ngo none tugira gute none ko cyatarahera ko cyenki afisa reka ndakubwira banywa ahantu henekene igugwa $4 nanje ikaziye nari nayiguze $6. Mbere yuko dukomeza ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Guys, ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers mu gihe cy'icyumweru. Iswe muri kuneza twaduca. Here's 10. Yeah. Reka twikomereze gutya. Jihadi ni umuntu utera agatebe usetsa abagore. Ese iyo radio izumvamo n'abagore gusa? Jihadi icara wiga. DJ Brianne IQ yiwe DJ Brianne nago IQ yawe ari yo kuba umunyamakuru. Ariko mamurangaho ngo kubera iki ngo bahisemo gahitwe mari wowe gahambirwa. Ceceka gasoma inguki. Aragahitwemo n'intumbi ya mugiga. Shamure ariko imitsi yabarega kubera iki bafashe abantu gafatwa mbiri gafatwe wibye. Bibivugire ari we wabavugishije yabakaze kabwirwa inkuru mbi turutsi wanyu gahambirwe mwabudu hamwe. Ntiduhorana kagerwa amajanja. Naga yane naserwa amajanja. Sizo wanguri. Agasinda mari cye nagasinda inkari za nyina yamunyayemo mu gitondo. Iyo ntumbi igitangaje niyo muhuye n'abantu muhita mutangira kubasaba icyo kunywa. Kugirango bamubwire jiha mbabarira umukere ino nyana yimbwa yitwa Ngaristote Nyakuristori kera mu mwobo ariko mana nyakuri ndimukana nabiwa mbabarira yitwa ngiki mfurangira ndamaze igihe cyose reka nkubwire ndamubonye reka tubanze tumutuke reka banze mbumukozi abantu mbabarira ubumuhoreza bagaswingengerera nyagukubwa n'umuruho nimba ariko nyakunywa nzobya wowe ufite ikinyabupfura wowe ko waje kwicara hano wandumbiwe ngo na Aristote nyagutotezwa n'inkuba we nyagutura kagwa mu mangura gakubwa n'umuruho kacenyo kamabere mbobo yagiye
ngo mwidusakurize dusohokere mu ishuri ndibaza tutaje kuvugira ku rukuta rwawe genda ubwire nyoko gushyiremo ekuteri reka mpite musohora ino ngegere ureshya n'inkondo y'umura aka kabwakazi kari kwifotoza nk'impuze nka serukiranye we urandebera kano kabi aka kabwakazi ngo kitwa ngo ni Jeanne ngo tasha ngo Harris na Jeannette nyagukubwa n'umuruho reba ukuntu wifotoje umeze nk'isungwe kagwabire kagwanzira gatumbi reka mboroke mayiwo akanyanga mu mutaranda kakuroba nta n'umwe uri kuri karibure yo kuba yahostinga umuntu uvuga icyongereza keretse nimba boss wese wa TV agiye gufata iriya timu izajya ikora ikiganiro cya mu gitondo akayifata akayijyana muri ADPR kwiga icyongereza ubemenya we yahostinga Banabo yaje mu Rwanda. Tugiye kuvugana icyongereza uwa babiri tugiye gukora iki kiganiro bigema babarira uve njye tugiye gukora ikiganiro mu kibazo nta kibazo uretse manze nkubaze reka manze nkubaze ikibazo kimwe iyo utinyutse ugafata wena ngende boss wamaye akazi ariko ntabwo muzashobora guhostinga umunyamahanga nka Banabo cyangwa Chris Brown ari nabyo navuze mu kiganiro njyewe abantu baraza gukurikirana ikiganiro nakoze baze kumva ese navugagamo ibiki ntabwo ari ukwibohora ese kuko bizakeka manze musubize mwagiye byibura municara mukabanza mugakora research y'abantu mugiye kuvugaho n'ibintu mugiye kuvuga niki wabwira abanyarwanda muri rusange niki wabwira abakunzi wowe niki wababwira none nge naye ko we ni igiki nge ntabwo nigeze mvuga ko mwashwanye reka twikomereze muri hari ahantu wabyumvishije ahubwo hamagara Sky2 ngo kubera iki kamuhamagari none kubera iki sumbaza ngo ubundi kukinavuze ko washwanye na Jihad kandi mukorana kuri radio reka hari ikintu ngiye kubwira Jihad suwa nyoko suwa bene wanyu ni suwa wanyu suwa bene wanyu Jihad ni inshuti ya Emi ureshya n'inkondo y'umura waruri kubivuga usiko buriya Jihad yakoze ku Isango so bize sawa rero no kuri yongo hanyuma se niki wabwira mbere yo kugenda icara ariko nanjye waramwibeshye tukavuga ngo umuntu ni ikirara uba wumva ko babana arera cyangwa ariko ikibazo rero oya nta kibazo wese kudashiramo inyurabwenge ira kombinasiyo ya Jihad Iminyawe ndetse na DJ Brianne bagomba kugira director akaba ari Sarongo uriya muntu nyamara kanda akanyenyeri kiyohereza injyana mwami wanjye urumva Sarongo habera kaga Jihad yigeze kumbwira ko ngo yize akagera muri primaire sixième hanyuma mashuri abanza primaire sixième nyine ngo nyuma ya primaire ajya kwiga ngo muri club speech icyiciro ni iki ngiki uko byumvikana n'ubyo biri kuvugwa nta numwe warenze aho bita muri inférieur ngiye ndashaka kiriya kiganiro bazagikore urumva bagikore cyangwa uzajyayo bakoresha mu cyongereza bazagikore mu cyongereza ngiye bazarumenyera Skype ngiye babiyaminiye bazadutumira nimudutumira inama nabagira muzaze mwozi mu maso ninde uzabakoresha se Sarongo reka oya urakumbuza kuba we kandi uri umupfumu uzamuraho Sarongo sari muri dio yanga bazazana oye hitamo muri abantu batatu ubona wagerageza kubavugisha nini okay Iminyawe azadu hosting Jihad we nta cyongereza zipe agasinda marike n'agasinda intari za nyina yamunyayemo mu gitondo
The Ben yakoze ikosa urumva kwicara imbere y'itangazamakuru imbere ya kamera akavuga kuri Bruce Melody kandi azi ko ari kinyuserega n'urubobo nawe wagira ngo ni umuyutu n'umwana w'imihanda abategereje ko uramu The Ben aza kumuteta bamwizanisha byayo ryo gukoresha ama discipline menshi ariko iki kibazo nagira ngo tugisoze gutya Bruce Madam ambabarire ntago nigeze musuzugura ndetse n'undi muntu wese ntago nsuzugura ahubwo bro uzimuhe ntago dushaka amarira ya The Ben hano muri showbiz ntago tuyashaka amuhimba basi muranyicira umuziki ngewe ndawikorera ejo ninza ndakurya kinyuma Ceceka gasoma inguki kumva urazanye inkuru zo muri comment ngo banditse ngo bavuze sinzi wavuze muri comment yabonye comment ngo bava ngo akora mu ikote niko watumbiwe iryo kote ko ari iryanjye ko ari nge waryingure wakikora ikingwe niryawe nirigwa nambaye wazaje ukarinyambura wa mata ni uzi ko ari iryo wakiwere wore mugani wa kanyondo ngaho reka dusengera abantu bamaze guseka abantu dusekeje reka tubasengera Imana ibahe umugisha Mana iri dake na Sodoma na Gomora tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'ibyo tukundo kwawe muri ino si yawe aba bantu bose ubaha umugisha kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere ubagenda imbere nabo bakugenda inyuma ugenda ubahindukirira ubahindura nabo amateka kandi nabo mu minsi iri imbere nyaguhora kugobana bazaneza imbere nanjye njye nimbona yuko nambaye ipata ya cy'ubutangiza nyaguhora ku ngoma nsebye nk'ingingo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe bakadodaninga ibintu mba nashizeho akanyanga mu mutaranda kakuroga byiza cyane crash le monde part en couille.